Reka twakire kandi umwe mu banyamakuru ndetse akaba n'umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sport akaba yakurikiranye umukino w'ikipe ya APR ndetse na Pyramide umukino ubanza wa Champions League ukaba urangira igitego kimwe kuri kimwe ikibazo kimwe ngiye mwibariza Robert Ingabo ubanza ufite akazi gashya ubu ngubu umuntu ahagariwe uri bugure si munsi Okay ndagura nakibaza ndagura boss ari kubyumva Ingabo turakwakiriye kuri M Sport TV Murakoze cyane EM Sports TV ni mu rugo uzarebe kuyankomereke kari mu rugo uzarebe video cover video ya indiga ugifungura EM Sports cyubona ni ibintu byacu uze kureba wari ibintu byacu ijambo ryitwa amatsinda ni ibintu byacu twebwe kuri EM Sports bakoze special coverage ku matsinda nabonye muri no kugerageza ngo mukore na special coverage ku makipe ari kugerageza kujya mu matsinda ariko ugerageza wese siko ashobora twigire mu kibuga umukino wakurikiranye n'umukino wa ku ruhande rwa ku mpande zombi n'umukino wavuga gute wasobanura gute yaba ku ruhande rwa APR ndetse n'ikipe ya Pyramide mu magambo make wari umukino umeze gute byari bimeze gute n'umukino nabonye mu buryo nari niteze ku buryo niyo njya yaba sinjya mbetinga ndo mu Kristo ariko iyo mba njya mu bintu byo ku betting nari kugura iyi rezilita n'ubundi mubonye kunganye kuberako nari mbizi ko aba barabo ntago bashyira ni ijana ku ijana muri ibibuga byacu iyo baje muri Afrika yirabura aza ashaka draw njye natekereza ko banayigura ahubwo ni wabo mu makampani ya betting aza ashaka draw yayibona ni humiliation iwabo ni bisanzwe ibi ngiyo APR isanzwe ihura nabyo buri hafi ya buri mwaka ku buryo nari mbyiteze niba abantu bavuga ngo nuna kibona natwe turakibona ni draw biba bizwi rwose na alairi national alairi ikipe ya mbere muri Afrika izano kuri bibuga byacu n'ubundi kanganya ikabyihorera ubu zabagirwa iwabo ariko turebye umupira mwiza umupira wihuta urimo gutinyuka APR Football Club yakinnye neza nyine ku bushobozi bwayo ku rwego rwayo nibi yarishoboye ku rwego ruhe rwayo nibi nyine yarishoboye APR ku rwego uru nyine rwa hano muri Kanyarwanda biriya ibya Champions League iby'amatsinda n'ibiki reka bijye biganirwa n'abandi bataribo ariko ibitego ntekereza ko bizagabanuka na ikipe ya APR ifite match retour mu Misiri next week yego komeza ifite match retour kandi umukino kiniye hano umuntu yagerageje kureba cyangwa se ku ruhande rwanjye ngerageje kureba ni APR yagize umukino mwiza warebye match ale ya APR na Pyramide kuri Legion ntarumwe akushize yateraga amapoto nabwo wewe buretse gakya ku kibuga cya Republican Guard y'i Cairo nibwo uzamenya uburyo bimeze match z'ubushize ariko bose bizongera kuba bitandatu nkurikije analyse yange y'umupira uburyo mbibona bitandatu byaba ari byinshi cyakora nka bitanu byo birashoboka ariko bitandatu byaba ari kuri rani hano hanze ariko kuvuga ati Pyramide barayibabaje kwera ikintu bayatse cyangwa se bayibujije gutsinda wabona ko iri gukina idashaka gutsinda ati ishaka kuzarenga bitandatu nako bavuze ko ahubwo igomba APR izatsinda ibitego bitatu kubusa ikajya mu matsinda eyo ya matsinda reka tujye tuganira ibintu tuvugisha ukuri hari ijambo ibintu by'ijambo ry'Imana bibiri urabize njye ntabwo nsoma bibiri cyane okay reka njye mbikubwira nk'umuntu ubikora mu gutegeka kwa kabiri igice cya 34 umurongo wa 54 Imana yabwiye Mose na Aaron ngo igihugu cy'isezerano Kanane uzaharebesha amaso ariko gukandagira ntabwo bikunda ibyo ni ibintu nakubwira ko ni byifuzo ariko bimeze nk'ibya wa mukecuru wo mu gice cy'ingunguru wenda bibiliya nibikugoye igitabo cy'ikinyarwanda cyo muri primaire cyurakize ibyo ngibyo ndetse kukubeshya APR harimo barevoriwe urabibona ko hari iterambere harimo amaraso mashya niyo mpamvu mvuga ngo ntibizaba bitandatu bishobora kuba nka bitanu gusa kubavuga ko ishobora gutsinda wenda nka bitatu ikajya mu matsinda we ntabwo ubyemera oya kandi nakubwiye ngo ibyo ntabwo iby'amatsinda na APR ntabwo ari amagambo abiri ajya mu nteruro imwe amatsinda APR ntabwo bijya mu nteruro imwe nta kintu nabivuga ibyo ntabwo bishoboka byihorere byibagirwe hu forget ndabyibagiye ngabo reka ngo profite n'ubundi ndakubonye nkwibariza akabazo kamwe ku ikipe ya Rayon Sport tube tuvuye muri Champions League tugaruke muri championnat yacu tugize gutya ku munsi w'ejo tubona umuperezida w'ikipe ya Rayon Sport atangaje ko asezeye ku mpamvu z'uburwayi mbega umwuka muri Rayon Sport umeze gute abanyarwanda bakeneye kumenya byifashe gute na cyane ko amagambo aba ari hanze aba ari menshi cyane imishahara itaraboneka abakinnyi bari kwidoga bamwe banagenda bavuga ati amasezerano tuyasese bimeze gute niki kintu wabwira abafana b'ikipe ya Rayon Sport navuga ko turi mu bihe bitoroshye
umuyobozi wa Rayon Sport yatangaje ko asezeye mu nshingano zo kuyobora Rayon Sport kubera impamvu z'uburwayi. Kwikubitira ikintu cy'ambere umuntu yakora no kumwifuriza kurwara ubukira, kuko nibyo koko ararwaye president. Numvise ari abantu bashaka kubikerensa ariko byaba ari gukina ku mubyimba umuntu, byaba ari gushinyagurira umuntu. President tumwifurije kurwara ubukira. Hanyuma ibikurikiraho rero nibyo abantu benshi barimo bibaza kugera ubu ngubu, kuko ko committee executive yose navuga ko itari active, ntago twagira byinshi twavuga kugikurikiraho. Hari ibigomba kuba amategeko statut, amategeko shingiro ya Rayon Sport ateganya ko iyo committee executive yeguye, ubushobozi bwo kuyobora ikipe bwimurirwa mu bunyamabanga bukuru bw'ikipe. Ubunyamabanga bukuru bw'ikipe arahari, arahari. Ntabwo ibyo bintu byasobanuye uburyo bimeze neza. Yavuze ko nyuma y'uko kwezi yabwiye ubuyobozi bw'ikipe ko nyuma y'uko yabonye kandi kazi nyuma y'uko kwezi azasohoka, ariko aracyarimo kuko hari avuga ko nubundi adahari. Arahari ninge wirirwa ku biro turakorana. Ahubwo icyo nakubwiraga, uwe rero ubunyamabanga bukuru bw'ikipe bwo ni nibiro, nta rwego n'umuntu umwe ku giti cye, we nabo bakorana, barakorana n'inama y'inteko rusange assemblée générale, barakorana n'inteko rusange abanyamuryango wa fan club n'abandi bireba, hanyuma batumize inama y'inteko rusange either yo gutoreramo komite y'inzibacyuho yategura amatora cyangwa se yo gutora noneho nyagutora. Hari ibintu bikiganirwaho nabo bireba, ni yagira igihinduka nzabatangariza. Yesu ubwo ni umucyo ku byari biri kuvuga byinshi cyane, ngira ngo muvugize ikipe Rayon Sport arabivuze. Ariko none tuve mu buyobozi gato, ikipe ya Rayon Sport ifite umukino na Gasogi United hano n'ubundi ejo bundi ku itariki 21. Ni umukino wabonye ko bawuzanye hano, ariko ikipe nanone biri kuvuga ko itameze neza. Ariko none njye ntabwo nzakugaruka kuri uno mukino wa Gasogi, ahubwo ndakurikizaho umukino muzakura n'ikipe ya APR, kuko birashoboka ko harimo indi match ya Rutsiro. Tuzava kuri Gasogi dukine na Rutsiro tubone gukina na APR. Ariko waruvuze ku myiteguro imwe, ubundi ubuzima bw'ikipe fonctionne maza buri munsi z'ikipe zikorwa n'abakozi, buriya ntabwo zikorwa n'abayobozi. Abayobozi bagena umurongo, hanyuma execution cyangwa se gushyira mu bikorwa iby'ubuyobozi bwagennye bikorwa n'abakozi. Ibyo rero imyitozo irakomeje, mwabibonye ko n'abakinnyi bari baragiye muri equipe nationale bagarutse mu myitozo neza nta kibazo. Abakinnyi bari barwaye ubu barakize, ba Roger, ba Haji na bagenzi babo bose barakize, na rutahizamu Fonganye. Ubu equipe yacu noneho umutoza navuga ko yongeye kubona ikipe yuzuye. Nta kibazo gikomeye gihari cy'imishahara cyama, ibibazo bihari biri manageable, ni bisanzwe. Niba turi ku itariki 14 Rayon Sport ubu ngubu ikirarane ifite ni kimwe, ubundi mu mupira tutangira guhangayika ari uko byabaye amezi, you know, kandi birimo birakorwaho ku buryo nagupromete ko iyo match ya Gasogi izajya kugera byarangiye byose. Hanyuma abakozi bari mu kazi kabo uko bikwiriye, uko bigenwa, barakomeza gukurikiza amabwiriza y'akazi kabo. Hanyuma kuri Gasogi waruvuze tugomba gukina na yangaha, mukoresha wanjye wahashize Kakoza Nkuriza Charles agize ibyago bikomeye kubera iyi mpamvu, kubera ko iyo Rayon Sport iri mu bihe nk'ibi burya wirinda guhura nayo, kuko hari igihe gushamburiya nikagucana mu rindu zikavuga. So navuga ni iyo byibura tubone dukina hakirimo iyo crise, president wenda ntahari, ariko you know niki yashobora kubona ahera twidogaho. Ariko ubu ngubu induru zavuze, abantu bose baravuga bati kugaragariza president ko tumufashe mu mugongo mu burwayi bwe ni uguhangana n'iyi match ya Gasogi. So it's going to be very difficult. Match ya period nta kintu nyivuga, haracyarimo iminsi, tariki 10 na zingahe z'ukwa 10 haracyari iminsi. Navuga nti twebwe abareyo ndaguha urugero, 2012 boss wawe DP arabizi, Rayon Sport isubira Nyanza yari yarabuze ubuyobozi, byaranze. Oya ntabwo aricyo bivuga, ndi kuvuga ijya gusubira Nyanza yari yarabuze ubuyobozi, igeze icyo yakoze urakizi, yateraga za bine itwara igikombe. Na nyuma yo kuvayo 2015 higeze kugera igihe irangiriza ku mwanya wa gatandatu iri mu bibazo, hatorwa komite kubera nyine ibibazo by'imiyoborere, hatorwa komite nshyashya ya Gacinya. Icyo bakurikijeho ni ugutera za bine ibikombe byijyanamo. Ndakubwiye umuntu utaratsinze Rayon Sport this time around ashobora guhura n'ikibazo gikomeye, ashobora kuzahangana n'ikibazo gikomeye cyane cyo gutsindwa bine, burangiye nkunda kwibarira muri za bine. Hanyuma ngana ku musozi w'ikiganiro kigufi tugiranye, aba rayo nibwo twaze, nicyo kintu nashakaga kuvuga, aba rayo nibwo twaze, niyo sinoga ngaba rayo nibwo mwaza. Ku ikipe ya Rayon Sport hari amakuru mfite yuko umukinnyi wanyu ukina ku ruhande ibumoso bugingo Akim ukina kuri gatatu, amakuru aravuga ko Akim ashobora kuba yarabonye ikipe imushaka mu bihugu by'Abarabu. Amakuru hari kandi akavuga ko uriya muhungu ari mu myiteguro yo kugenda, byaba ari byo? Nta kintu tubivugaho kuko transfer window imbere mu gihugu yarafunze,
transfer window mu bihugu byinshi zarafunze niba hari aho yabonye opportunity Rayon Sports ntagiri ari ikipe igibanirano inafunga abakinnyi byaganirwaho n'umukinnyi ufite amasezerano ubwo ibindi byose byaganirwa ubwa mbere byumvise yego nubwa mbere byumvise tugushimire cyane Robin Ngao peace out